ibihe byiza nshuti bakunzi b'urugero TV, amahoro y'Imana kuri mwe mwese mudukurikiye. Nk'uko twabibasezeranyije rero, turi mu biganiro twatangiye kujya dukora bitandukanye. Uyu munsi twahisemo kuzana umutumirwa, nk'uko twabwiye ko tuzajya tugenda, nk'uko twabwiye ko tuzajya tugenda tutumira abatumirwa batandukanye tuganire kuri gospel. Uyu munsi twatumiye umwe mu bantu b'abahanga cyane mu mbyino, bitukunda kwita drama, ndetse no muri comedy, ngirango yabaye no mu bamwe mu bantu navuga ko batangiye comedy ya gospel hano mu Rwanda. Uyu munsi ntabwo bigihari, ntabwo tuzi aho byarengeye, turaza kuganira na tubwire imbogamizi n'impamvu byagiye, ndetse n'icyakorwa kugira ngo izo mbyino drama igaruke mu buryo nk'ubwa kera, comedy igaruke mu buryo nk'ubwa kera, abantu bongere babone ivugabutumwa mu nzira zose zitandukanye, cyangwa se mu yindi izindi fields zitandukanye. Tuguhaye ikaze mutumirwa wacu. Murakoze cyane. Watangira wibwira abadukurikiye. Amazina nitwa Nkusi Inosa. Ndi umukristo, nsengera kuri Healing Center inyuma ya gare. Niboneranira. Uri umwe mu bantu tuzi, abatakuzi wenda wanababwira cyane muri gospel, ahantu uzwimo cyane, kugira ngo ne kwihuta kukuvugira kandi uhibereye. Aho nzwi cyane ni muri ibyo nakwita drama team, cyangwa se imbyino ariko zihimbaza Imana. Hanyuma ahandi ni muri comedy ariko ya Gikristo. Yego, reka duhere kuri drama twihuse cyane. Uyu munsi abantu ntabwo bakibona drama nk'uko twazibonaga kera. Twaga tuzi ko konseri igomba kuba irimo itsinda runaka, higeze kubaho amafestival yategurwaga n'ihuriro ry'amadrama. Ibyo byose biragenda birabura, biburiwe irengero, ku buryo uyu munsi abantu bibaza ngo ese drama yagiye. Kandi buriya amadrama ni bimwe mu bintu byadufashaga mu ivugabutumwa, cyane cyane mu rubyiruko. Uyu munsi nkawe nk'umwe mu bantu babibayemo cyane, ni uyu munsi bakirimo, ni ubona ari ihe mpamvu uri gutuma birimo biragenda bikendera gahoro gahoro? Ni ukuvuga ngo ahanini bipfira muri fondasiyo. Drama team yagiye ikorwa ari nka occupation y'urubyiruko, abana bakiri batoya kugira ngo biyokipe, babone aho baba bari. Uko rero bagenda bakura, bagenda bajya mu bindi. Kandi noneho no kuba bamwe mu bayobozi bacu, ndavuga ubwo mu matorero, batabyumva cyangwa ngo bumve impamvu yabyo ya nyabyo, ko ari umurimo w'Imana ushobora gukorwa nk'uko iyindi yose ikorwa. Nk'abaririmbyi baramya Imana uko bashobora kuramya bakavuga ubwo butumwa, ndetse n'ababyina bashobora kubyina bakavuga ubwo butumwa. Igihe rero iyo myumvire itari ku rwego rumwe nk'urw'ababikora, bituma habaho imbogamizi yuko hashobora kubura abantu bashobora ibyo nakwita kugayidinga, cyangwa se gukebura ababikora bakabasubizamo ingufu, bakabashigikira, bakabaha uwo mwanya. Ubwo rero byatumye abantu benshi bagiye babikora ari abana bagiye bakura babivamo, kubera ko babonaga n'ubundi nta handi bigana, bigarukira aho muri occupation nta kindi. Ahanini ubona usanga njyewe abo tugenda duhura ariyo mpamvu ituma bagenda babivamo, muri uko kubivamo bigatuma drama team zigenda zicika intege kuko buri gihe zihora zitangira. Yego. Ibyo se ugasanga aho byapfiriye cyangwa se umuzi wabyo ni abarimu ba mbere ba drama cyangwa n'abashumba b'amatorero? Iyo kosa rishya kuri bande? Sinavuga ngo ni kosa. Kubera ko buriya ikintu umuntu atazi ni wakita ikosa. Ikintu umuntu akora atazi, hari igihe ashobora kuba ari impamvu z'uko batabisobanukiwe. Gusa impande zombi, yaba ababikora hari ubumenyi runaka badafite buhagije. Kubera ko urugero hari drama team nyinshi tuzi zagiye zibyina gusa, ariko ku bijyanye n'ijambo ry'Imana na fondasiyo y'urusengero ugasanga ni ahantu bihuriye. Hari no kuba noneho n'abayobozi bwabyo batabyumva, kubera ko murabizi muri rusange muri iyo sosiyete tubamo, iyo ugaragaje ingeso zitari nziza mu gikorwa runaka, ubwo mwese nyine mwitirirwa gutyo, muba bamwe. Rero usanga uko impande zombi, hari ukutabyumva, ari no kuba noneho ababikora batabisobanukiwe ku rwego runaka, ariko kubera ko batabonye inyigisho za fondasiyo
cyangwa se urufatiro rw'urusengero. Noneho baze kubikora ivugabutumwa atari ukwishimisha gusa cyangwa se okupasiyo. Yego. Urebye rero uyu munsi uko biri kose nubwo tubivuga ntabwo ari amatsinda yose yavuyeho, hari abagihari ariko nabo basa nk'abacitse intege. Urabona hakurwa iki kugira ngo byibuza twongere tubone urubyiruko ruri gukora nka kera mu matorero, tubone urubyiruko rukora kuko byafashaga urubyiruko. Waba ubivuze neza ko ari okipasiyo, ariko kandi muri iyo okipasiyo hari uburyo bitagenzemo neza. Iyo fondasiyo ntibayihawe, byabaga ari nko kugira gusa babone umwe aho baba bafatira igihe cyabo, ariko bamaze gukura bavamo. None se ubu hakorwa iki kugira ngo byibuza twongere tubone, ariko none hazi hakosowe cyangwa se hazi bikosotse ku buryo byibuza mu yindi myaka iri imbere tuzakomeza kubona n'abato bazamuka abakuru bari gukora, ntibyongeye kuzamo icyuho nk'uko icyuho cyaje ubu ngubu? Murakoze cyane. Ikintu cya mbere ni ukumenya ko nk'uko njya numva bakunda kubivuga ku bantu akenshi bakunda kuramya bakoresheje indirimbo, bajya bavuga ngo nta njyana yavuye kwa Satani, kugira ngo babashe kuririmba ibyo bintu byose nyine bumva bafite bakeneye kuririmba. Rero icyo nabwira yaba abayobozi cyangwa se abantu bakora amadrama n'ubundi nta mbyino yavuye kwa Satani, ahubwo ni uburyo tuzikoreshamo, nibyo tandukaniro. Rero icyo nasaba ni uko abayobozi b'insengero zacu cyangwa se abayobozi ba za minisiteri ni uko bamenya ko iyi nayo ari minisiteri ishobora gutanga umusaruro mu buryo bw'ivugabutumwa, bakayiha imbaraga. Ni aho bisaba kwigisha mu byo bazi bakigisha, kuko ari iki ijambo ry'Imana ribivugaho. Niba Dawidi yari afite umunwa afite n'amaguru ariko ahitamo kubyina, bivuze ngo we nicyo yumvaga kimworoheye. Hari n'ahandi nanone baririmbye, bivuze ngo izi minisiteri zose zifatikanyije zishobora kuvuga ubutumwa. Ngiye icyo nakwisabira ni uko bamenya ko iri naryo ari ivugabutumwa rishobora gukoreshwa kandi rishobora kubakwa rigatanga umusaruro. Ikindi rero ku bantu babikora ni ukumenya mbere na mbere yo kubyina ni uko ibyo bagiye kubyina ari iby'Imana, bakiga ijambo, bagasenga, bakagira umuhamagaro, be gupfa kubikora. Ibyo rero nitubifatikanya hamwe tuzubaka minisiteri kandi ikomeye itanga umusaruro kandi tugarura urubyiruko rwinshi ku Mana. Tuva aho ngaho, wari uvuze ku bijyanye, twari twavuze ko no ku bijyanye na komedi nabyo uri mu bamwe mu bantu bagiye bakora komedi ya Gikristo. Iyo umuntu avuze komedi ya Gikristo, umuntu yumva se buriya muri Kristo habamo komedi, habamo urwenya, kuko iyo tuvuze komedi ni ugusetsa n'urwenya. Ndagira ngo wenda usobanurire abantu aka kanya babyitaga gospel comedy. Gospel comedy. Ndagira ngo wasobanure mu magambo make cyane gospel comedy ni iki, ikorwa gute, igamije iki, kuko harimo gospel ariko hakazamo n'ijambo comedy. Ubwo ndagira ngo ubanze udusobanureho gatoya, utubwiye n'intego ubundi, kuko turabizi ko hari abo mwatangiranye ariko uyu munsi bisa nkaho byarangiye, kandi nabyo rwari urundi cyari ikindi gice navuga cy'umubiri w'ivugabutumwa. Reka mvuge gutyo kuko cyari igice gifasha ivugabutumwa, tuvuye kubyina tugeze kuri icyo noneho nacyo. Ndagira ngo tubwire neza ubanze udusobanuro gatoya kuri gospel comedy. Gospel comedy nuko twumva iryo jambo rya nyuma rya comedy, tukumva ko comedy ni ugusetsa ni ugutebya, ariko buriya muri comedy tugiramo na edi comedy cyangwa se education ariko ivanze na comedy. Ni ukuvuga ngo ni comedy ariko yigisha, izo rero turazigira ari nazo twibandaho cyane muri gospel. Muri gospel nge nibaza ko ari naho hantu hakagombye kuba comedy cyane. Kubera iki? Apari yo kwigisha, ariko aba bantu bazi imbere y'Imana baranababaye, bafite ibintu byinshi bakeneye kwishima ariko bagakenera no kwiga, muri bya byishimo bakiga bakanahumurizwa. Rero iyo niyo komedi twebwe twakoraga, nubwo yagiye isubira inyuma gakeya nk'uko nakomeje mbivuga muri drama. Nanone hari ibintu tutajya duha agaciro, hari field twebwe twibanzemo
tuzi ko arizo zigomba kuvuga ubutumwa gusa, ariko mu by'ukuri abantu bo hanze barazifata bakazibyaza umusaruro bakadutwara abantu, kandi twebwe twakagombye kuzikoresha mu ivugabutumwa. Yego. Rero iyo ni comedy, kubera ko ni gospel comedy, ubwabyo kuba haje ijambo gospel ni ubutumwa bwiza ariko mu buryo bushimishije buhumuriza busetsa. Yego. Nayo rero iragisa nka y'ubwirengero abantu natangiranye bamwe basa nk'ababi bajya mu bindi birabatwara, ntabwo tuvuze ko bavuyemo, ariko bisa nk'aho bibatwara nyine bahungira mu byubaka mu byibingiriza cyane. Nagira ngo wende naho utubwire uyu munsi niki nk'aho nk'umwe mu bantu babaye, hari icyo utekereza kuba mwayigarura nayo igakomeza kuba kimwe mu gice cyo gukoresha mu ivugabutumwa? Yego. Njyewe ku giti cyanjye nk'umuntu nibaza ko mu bantu bari bayoboye muri gospel bitandukanye gato n'abantu bakora izi comedy zisanzwe, dusa nkaho twari duhuriye hamwe, ahubwo tugenda dufata amakariyeri atandukanye. By'umwihariko njyewe mfite gahunda yo kuyigarura ariko mu bundi buryo, mu buryo bw'imikino, ikaza ari comedy ariko ikaza ari na theatre. Bizaza vuba kandi bizaba ari ibya gikristo. Eka tunavuge ko na hano mu biganiro duteganya dushobora kuzabonamo kimwe mu biganiro bimeze gutyo cyane rwose, yaba gospel comedy cyangwa se yaba drama cyangwa drama. Yes, ni bimwe mu nibaza ko wabivuze neza. Ibyo hari abandi babikoresha mu kwinjiriza amafaranga no kuyobya abantu, birashoboka no gusebanya cyane cyane, ubwo ndavuga cyane nko muri comedy ari igihe usanga hari izikoreshwa mu gusebanya. Ariko twebwe nk'abakristo abantu bari bakwiye kubyumva nyine wa mugani wawe ko nabyo ari bimwe mu byuma reka mubwiye ngo bikoresho twakoresha kugira ngo tuzane abantu kuri Kristo kandi birashoboka. Wenda turimo turagana ku musozo ikiganiro cyacu, nagiraga ngo wenda wongere utubwire gato cyane kuri comedy yo hambere. Wavuze neza uti ni mu bayitangiye bamwe mu bagiye mukorana nabo bahita bakomeza mu bindi, ariko uyu munsi wa none turetse n'ibyo haciye igihe kinini, urabona ikenewe cyane kugeza ubu. Hari ababikubaza, hari ababikwishyuza, nubwo nagutumiye gutyo turi kwiganirira, harimo abantu bakwishyuza cyangwa nawe ubwawe wumva umutima wawe hari uburyo bigusunika kumva ko ukwiye kubisubiramo. Hari umuhamagaro umuntu aba afite uba wiyumvamo, ariko wenda hari igihe kiba kitaragera. Gusa ariko nanone ku bantu bagiye babibona barabyishuza cyane, ndetse hari n'abatarabibonye mu Rwanda babikora ariko babiza ahandi, bagenda babaza bati se ibi bintu kuki bidakorwa inaha, bakababwira ati hari ababikoraga, nabwo bakaza bakatwishuza bakatubwira ati se bimeze bite, cyane ko usanga mu bantu babikoraga abasigaye bari muri umurongo nyine w'ivugabutumwa ari bakeye. So kwishuzwa byo turababona benshi babitwishuza, ubwo ni umwenda urimo abantu cyane rwose. Aka kanya se umuntu agutunguye nk'agastori ka comedy cyangwa se ka comedy gato, hari icyo wakora? byagorana ariko kandebe byagorana ubu ngubu byagorana ariko hari inyigisho ntoya tujya dukunda iyo turimo tuganira bisanzwe, iyo havumbutse nk'ikintu nk'abantu bigometse hari ukuntu tujya tuvuga ngo ariko uriya muntu afitemo uruyona, kubera ko yona baramutumye arigomeka cya mu zindi nzira kandi ateza ibibazo abandi. Icyo kintu rero cy'uruyona ni ukukirukana mu bantu, bivuze ngo muri ino minsi cyangwa se umuntu yabaye gutyo yitwa ko afite uruyona kuko yigometse cyangwa se agacya mu nzira zitarizo bamubwiye, ariko ni akantu k'agaterime, ariko akwiye kuvamo inyigisho ivuga ati niba Imana ikweretse inzira yizere uke muri iyo nzira, kuko rimwe na rimwe ushobora gutandukira ukagira n'abandi wikira. So reka tugushimire cyane Musi, kandagushimiye kuri uyu mwanya. Ndizera ko abantu badukurikiye mu bino biganiro byacu mu minsi iri imbere mushobora gukomeza kugenda mubonamo naho ibiganiro bijyanye na comedy, gospel comedy, mushobora kubibona bitewe n'uko turimo turabitunganya. Gusa icyo twabizeye ni uko
turimo tugategura ibiganiro byiza kandi byinshi kuri YouTube yacu. Munsi hari icyo wavuga dusoza? Murakoze cyane, ntago nabura gusoza nshimiye urugero, mwakoze cyane kubw'uyu mwanya ndetse no kwibuka zimwe mu mpano zigenda zizimira mu bwami bw'Imana, nazo mukazi umwanya mukongera mukazigarura. Iyi ni itafari rikomeye, Imana ibahe umugisha.